akubwiye ngo mukina ne role yo kuryamana wayikina na mucemba wo wamucemba Jesus Christ ari wabyemera oya ngiye bizo izo baro na urya nzikinze eh ngo abantu baravuga ngo Aisha yaravuze ngo nagazashaka umugabo kamararanze cha Aisha cyakoze niba afite abasheri benshi nagarengeje babiri eh nagarengeje babiri urumva rwose abo ngabo bashobora kuba narahuye nawe bari kumwe nawe mene baba kiri kumwe simbi umuntu se dura mfite mushyashya akura kamera buri munsi dura mfite sheri mushyashya cyo koze reka mubwire umva ko dutendeka ngiye ngerageje gutendeka abasheri babiri baba babaye kubera ko impamvu ngiye we nakunda abahungu babiri no kubera yuko mu rukundo hamo gukorogana uyu munsi byanze muri gushwana rero nimba nshwanye na Pateri ntaringira kwa Rafati akaba rero ngomba kuba ndi kwitaho ko we dufitanye n'ama twibaniye mu mahoro none we yanagenda nka bafite n'ubundi sheri nuko rero abantu babiri abari byiza of course rero ego of course crash rero njyangira ba crash rero crash iyo ngize crash ku muntu iyo tuhuye iyo ngira ubuntu tugahura tukaganira tugasangira tukavugana uko mwandikiye akansubiza ko buri umuntu wagiriye crash agusabye ntiwahita umu sha biri bishobora kumuha biterwa Fate nirari nyine ndabyemera rwose ndahisha n'abajya yicara akareba igihunga ati aki uhaki manka kirya nje ndi Arafat Kaboy chata boy simple friend agira ngo mubwire ngo wakoze subscribe kuri The Fry TV show turagira ngo tukubwire ngo warakoze cyane waba majepfo majyaruguru birengerazuba iburasira bwaryo ndetse no mu mujyi wa Kigali nkurarikiye kureba kino kiganiro cyacu turi kumwe n'abasaza mu gakino turi kumwe n'umuzungu uvuga ikinyarwanda ndetse na Aisha wawo ndi mwamenye muri comedia mba kuvuga icyo bita promo code ni internet itangwa na Mango 4G ariko ahantu giye ukasanga umu agent wa Mango ukavuga code ya The Fly TV ukarekana ko wakoze subscribe baguhereza internet uzajya ukoresha igihe kingana n'ukwezi y'ubuntu iri free so ye ni ku muntu mushyashya utarakoresha Mango yego umuntu utarakoresha Mango ubwo rero mwese mwirukanke mugura amasimukadi ya Mango ubundi hashye ngiye muranzi ndi wawo ndi nyine nkota y'amatovu mwene Safari eh nago nakivuga byinshi tu uyu nguyu wese umuzi se sipate umuzungu mu gace buca cyangwa kubone wari wagira mu Buhinde reka ndahazi se wumva uteganya kuzajya se ashwe ntago mbiteganya mwana ngo ufite abana benshi mu Rwanda iyo makuru ahari yego yego na iyo ufite umwana umwe mana ngo ufite abana kandi bavuga ko abakobwa benshi ngo bagushakaho icyororo ngo babone usana ngo na Sharukani I'm going to go to the house. Arafat yo wagize ikintu mbariza Aisha kuri inshuro Aisha nk'umukinnyi wa filime se twinjira nk'umukinnyi wa filime cyangwa twinjira nk'umuhoza harimo ibintu byinshi cyane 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 kubera ko kamaro we kamaro na Aisha muhuriye ku kazi kamwe muhuriye ku hosting ayo ndagira ngo ubwire abanyarwanda hari umuntu wumva ngo muyango arahostinga kumva ngo jokes pakano arahostinga Aisha arahostinga hosting ni iki ku bantu batabyumva batanabizi ibyaribyo sura hosting ni iki okay hosting ni nokujya mu kabari ukicara gusa ugatumira abantu bakaza bakanywa mayoga ariko ntago ari byo ntago ari ukicara gusa none se rugukora iki ntago ndubwe tetena ngo ndafata mikro urumva hosting no gushyiramo imbaraga mu kabari ubumeze yuri kuba uri umuhosta ushaka abantu umuseriveri yego
ugaseriva abakiriya ariko ntabwo ibyo babiguhemera nta nubwo uri umukozi wawe ni ukugenda ukakira abakiriya bawe bakaza bagakonsoma ku buryo bibaye byiza abakiriya bamara inzoga mu kabari urukumva batumira rero umuntu tuvuye ku muntu w'umustari ufite izina batumira n'undi muntu ugira abakiriya benshi urukumva nkanjye wenda bashaka ko yaranzenye kuko ko mfite izina ariko ngira n'abakiriya ntagira abakiriya ntabwo nagaruka ko niko guhostinga nta kindi njewe rero hosting n'umwani ayisho kumenya ifata hosting n'ubundi ni uguhuza abantu ni ukuvuga ngo n'umuntu ashobora kuguhostinga iwe mu rugo cyangwa se akaba yadutumira akaduhostinga hosting ni igihe hifashishijwe umuntu uhuza abantu benshi akabahuriza hamwe hanyuma ushobora kwicara ntungire n'icyo uvuga cyangwa se ukaba wafata na mikoro ukaba entertaininga urumva mbese nyine mugakora ukaba hostinga nyine noneho iyo nyungu ibonetse niyo mpamvu ikunze gukoreshwa cyane muri hospitality mu tubari n'amahoteli urumva nawe ukageraho percentage yawe cyangwa se bitewe n'uko mwavuganye bakaguha amafaranga kugira ngo ujyuze nabo bantu baze bakonsuminge niba ari hoteli bamwe bajye mu byumba urumva biturutse mu ko wamamaje iyo hoteli cyangwa se uri kwipromotinga nk'umuhosti niba ari amayoga izo za mowete amarikeri bahanuza abantu bamwe bose acuruza na wa wundi nyine uhuza abantu ubwo buri ikiraro kubera ko hari n'umuntu wubaka hoteli urumva mana akayubaka ahantu tu akayitakazaho miliyoni z'amagana angahe cyangwa miliyari eba nakazabura umukiriya nk'imyaka igera muri 5 kuba location imbi so hosting rero buriya ahantu hazwi sometime hakunze gushya sibyo ariko ahantu hatazwi kenshi umuntu akunze gushya ni naho mpamvu nyine ahantu hatazwi na nyuma mpamagaye ndaza nkabaza nkakwituniraho none se wagakuramo buriya buhumbi bungahe ugomba kumpa amafaranga harimo ya marketing harimo yo gufatanya n'abandi ba influencer batandukanye kugira ngo dukwirakwize iki urugambo nyine tuvuge ti yara niho bizajya bibera hagiye kujya hashya mbariza pateri so muzi umuntu ntabwo hostinga abakobwa mu nzi we abantu bagenda bakuvuga bitandukanye ndoretse kubona televiziyo yawe uri kurya umuceri nk'ibiro bitatu umusaza urakira kintu n'inshuti zawe iyo zikubajije ati kuko nawe urugo rwawe ukuntu usa ukuntu umeze ugutegurika ukagenda ukajya kurya nyine ukajya muri kompetisiyo y'ibiryo kandi niwanye umugabo ntibarya oya iwanye umusanzwe murya n'urugero kubera ko abantu dukritika bigiye bitandukanye nawe wakiriye gute kiriya kintu cyo kuba uhura n'umuntu ngo wowe uyu naramubonye arya ngo naramubonye ari kurya ngo ari kurya ngo ni ikinyenda wowe byakira kurya kurya se ni ikibazo akuvuga ngo uvuga ngo ibyo nari kuba narabiriye no se kuba narabiriye nari nzizaga nagombaga guhembwa mbimaze wari ukwirinda inzara buse uko ubizi uri inshuti yanjye niko nsanzwe ndya ariko ndabyibuka neza ninjoro mama wa pampe yakubwiye ngo hari umuntu ry'umuriro buriya nuko katakujemo fresh ry'umuriro ngo hari umuntu ry'umuceri ngo ku buryo ari kuri moto yakwikubita hasi ukagira ngo akabastingi wari ugiye umwanya ufate kariya kantu wigeze wumva ko ari uyashakaga kumva yakoze ndabazi abo bantu oya njye numvaga ari kwiganira kwako impamvu yayivuze ni ko bari batwarira ibiryo byinshi naje ndavuga ngo bino biryo ntabwo turi bubimare niho byaherere rero ntabwo yabivuga ari njye yabibwiraga oya ni imbere nyine ni imbere nari ndi kurushanwa n'umuntu ndanamutsinda yari arimo amafaranga jumba cyangwa ari pateri na madiba ubona umuntu warya cyane ari madiba ararya madiba ngo pateri yarusha madiba kurya oya madiba ararya oya se madiba ararya wowe ntabwo utakubona n'urya ariko madiba kabisa madiba ararya pe none se hari ikibazo ushaka kubaza pateri ko bavuga ko abantu ngo bahinde batayura ntabwo ujya wayura ndayura ayura turebe oye biri seriyese ntabwo bayura ngo abazungu n'abahinde ngo ntibajye bayura ntabwo umuntu utayura pateri ni umuhinde
Oya, none urabona riki? Urabona umunyagisenyi. Niches. No muches. Ase pate wenda kwirukana. Ubundi kankubaze. Wowe ubundi ukomoka ku bahinde bose cyangwa ni umuhinde umwe wahinduranyije n'umunyarwanda bahita bakubyara. Eh, urki. Uko niko byagenze. Ni mvanye. Ah. Ese yaba ari umuhinde wese gute nagushobora. Nyine akaba nyine mama wari umuhinde na papa wari umuhinde. Ntabwo bishobora. Eh, ubu ngubu ubwo ni umuhinde Rwanda. Umumetis. Ni umuhinde nyarwanda. Umumetis. Urumumetis. Eh. Ni mpamvu bagushaka icyororo babitanga abacyota. Ibyo ngibyo ni bande babi. Eh, murabibona ko turi kumwe n'aba bantu babiri harimo Aisha umwe ni umukomedian mwiza cyane ndetse navuga ko amaze kugoyinga viral mugane wa muhungu wanjye papa Doboy. Papa Icharawige. Icharawige pa. Umukobwa witwa Icharawige. Yewe. Abakobwa barago. Aisha, nje kubaza ikibazo kuva wagera muri sinema nyarwanda muri secteur ya comedy. Nizimbogamizi wahuye nazo. Uvuga ati izi nimbogamizi muye nazo zishobora gutuma numva ndetse nanava muri no secteur ibintu bya makomedi nk'ibere kankareka kuba umu influencer muri filime nyarwanda. Imbogamizi nahuye nazo. Nuko nakiniye ubuntu igihe kinini. Nkabona ndi kugenda mfite izina ariko nta mafaranga mfite. Kandi ubundi izina rigomba kugendana n'amafaranga. Havuga se kuba umustari nta mafaranga mfite ejo nzasaba umuntu bitaro cyangwa azambura nabuze umwenda wo kwambara. Mbireke njye gukora ibyo nize. Mbireke nyine mbivemo. Mu busanzwe bari barize iki? Sha, ndi umunarangije muri nuzi muri Land Survey ndi umwenjeniyeri muri Land Survey. Reka. Ndi mu Land Survey. Iyo niyo option yanjye department ni civil engineering. Civil engineering. Ego. Aho niho narangirije. Muri secondaire nize ndi umukontabure. Umukontabure. Eh, contabilité kabisa. Abarigeje nyerezaho make mu gihe uri mu stage cyangwa se. Yakoze stage. Sha stage nakoze bera tekeraga icyayi walaye ngo nagiye kuri stage. Abantu bayikora muri banki barambiraga. Umva ngo dutekere icyayi ngo njya mu mugingo tugurira umugati embega stage. Oh yes. Ariko twajya kubara nkabona ngo habuze ngo 500 sha cyahoze bira iboro biragora. Makaya gukata. Oya ntabwo bayangataga rusinge ninge wabaga wawe wayatwaye. Eh. Shawapi. Warudi kimo kutubwira kubyakomeje. Nicyo kintu cyane izo mbagamizi nahuye nazo. Yego. Ngize Imana nyine mbona birakunze, mbona ngiye kugenda mbona dukeya ntangira ari dukeya ariko ubu ngubu ebana alhamdulillah. Watangiye kwinjiza amafaranga. Ebana shabu nta kibazo. Ubona ko safe sinema nyarwanda yatunga umuntu nta kandi kazafite. Yego yatunga umuntu waramenyekanye. Waramenye ko byagutunga kabisa kuko buri wese yabagushaka kanago yaguhagurutsa ku mafaranga ngibihumbi ngo 10 ngo veni ntago yaguhagurutse rero mpamya ko amafaranga ari hejuru ya 50 abari menshi abari amafaranga ahagije ngayo ngo maximum umukomedie mwiza hano mu Rwanda ubona yinjiza nk'amafaranga ngayo sha ntago mbizi ubwo tujye kuvuga twavuga abantu hereye nkuba kugikwa yakoze kirimo miliyoni 200 urumva sha ntago nzi kuntu uze iyo YouTube iwe imeze ariko abari mu mamiliyoni tu mbona muri team nini cyane mukora gute kuma mbona buri muntu wese afite YouTube channel yiwe mubasha ku managinga birari gute sha turabimanaginga kubera ko abafana buri wese bakunda umwe muri twebwe hari ukunda njyewe hari ukunda uriya buri wese akurikira uwashaka kimwe nuko nawe ushaka kuvuga ati ntago ndi burebe filime ya Kira ndareba kuri inyindi cyangwa ndabireba byose nuko rero tumanajingana cyane ko tugirana na support imitsi subona yaje kunkinira nge nkamukinira ariko mu byanye n'amafaranga arimba nkina kwa Kira bwo arampemba we nange nazi ubwo nzamuhemba cyangwa mfashe kubuntu ariko naga ari buri munsi ubwo murahembana of course aha pateri yo waba ugikurikirana comedy zaisha cyangwa nibya bindi bya bawisi wagasinze wibereye mu munsi na cyana internet ugira oya njya mbireba manya none se wa mumenya gute utajye ubireba njya mbireba Aisha aramutse gukastinze uyu munsi wa musaba ko mwakina ni herore sha nge sinavuga arayizi sha ayi yari yo yose manya akubwiye ngo umukina nerore yo kuryamana wayikina nta mucemba wo wa mucemba Jesus Christ
Ari wabyemera. Oya ngiye bizo izo baro na ujya nzikindi. Eh. Ngo abantu baravuga ngo Aisha yaravuze ngo nagazashaka umugabo. Oya, nabiko byo bino mu buzima bwanjye nago ndabivuga. Ndabura bivuga. Sha n'uyu munsi mugabo aje twabyuka tujya mu murenge. Yewe ni kintu nubaha cyane umuryango, nta nifuza kuzagira umuryango. Waramutse uporopojwe n'uyu muhindu twicaye iruhande. Nago byo bona mwemera nago byakunda. Nago. Warago byakunda kabisa. Ariko mana. Ushako tanyemera nawe? Eh. Nago twakundana. Batirago ngo Aisha ngo guteye ndabo nta kintu na kimwe mwavugana. Oya, na ngiye nta kibazo. Eh. No si nawe ahise avuga ngo nago yabyemera. Ese ukundira icy'abakobwa b'inzoga? Nanjye nago na. Oya bakobwa njye nago nkunda abakobwa b'inzoga. Ukunda biki? Abakobwa b'ibikara. Eh, birumvikana ko nawe ni inzoga. Ni bandi bafite ubutamu hagati y'abagabo bose. Eh? Bafite ubutamu. Mu rukundo ariko. Aya abigikara nibo bagira urukundo. Eh niwe bagira urukundo. Nta mukobwa we. Ugushatse kuvuga ko Aisha nyine ngo nta rukundo. Ariko Aisha ni iyi. Yesa iyi. Ni ishenye. Ni ishenye. Aya bura afite. Asa Aisha tuvuge icyamaze utubwe ko nashereje. Ari numwe wabeshye. Wakabaye muri mubasadori sakwegereye. Kamararanze. Sha Aisha cyakoze. Niba afite abasheri benshi nagarengeje babiri. Eh, babiri urumva rwose abo ngabo bashobora kuba narahuye nawe bari kumwe nawe. Mene baba bakiri kumwe simbi. Musese dura mfite mushyashya. Akura. Kamera buri musi dura mfite sheri mushyashya. Ariko buriya uramutse ugize nk'abasheri nk'abatandatu baba managing. Oya ntago nakarekareka. Cyo ntago nabikora. Cyo koze reka mubwire umva ko dutendeka. Ngiye ngerageje gutendeka abasheri babiri baba babaye kubera ko impamvu ngiye nakunda abahungu babiri. Ni ukubera yuko mu rukundo hamo gukorogana uyu munsi byanze muri gushwana rero nimba nshwanye na Pateri ntaningira kwa Rafati akaba rero ngomba kuba ndi kwitaho kuko we dufitanye n'ama twibaniye mu mahoro none we yanagenda nka bafite n'ubundi sheri nuko rero abantu babiri abari byiza of course rero ego of course uyagenda uyahari uyagenda uyahari rero urumva reka ko kantu kaba ari sawa kabari sawa kabari ariko badakorogana ari abantu babajama aba ayi kuva aho abereye umustar katuvuge kuva aho wagira izina ryawe bakavuga ngo Aisha umustar umaje kwakira request zi neza abahungu bakubwira ngo baragukunda bashobora kuba bari serie bashobora kuba banagukinisha umaje kwakira nka request zi sha umubare si ubwo wabufaho kubera yuko nyitangira kumenyekana nibwo bari bamaraye kwishyura ako bajije ikibazo nabi akubaza tumaze kuryamana n'amanga yo kuva mu mustar kuryamana se kuryamana koko wafata secret ukayishyira hari hanze ukavuga ngo naryamye n'abantu bangahe wishobora kubikora ushobora kugira ibyo bintu njye ntabwo nabivuga kuko biba biri secret kumva rero abatipe kera nibwo bari bamaraye koko nyi bakimbona ndi guhitinga kuri nuze kuri social media Nago bamarurutse ariko uyu munsi ntabwo ari benshi cyane uzi amafaranga abadiyasipora ukuntu badutagamo ariko ubona amafaranga nta muntu ukigwamo ntabwo umuntu ugipfa kumpa amafaranga ibaza abadiyasipora badutagamo turi n'abajama abakobwa none ibyo babakoreye kibaduhaye amafaranga kabisa ariko nabo mukabereka kuri nuze kuri video call ubonaga ari njye ibyo birazwi bagomba kureba ku nsutsu urumva kuri video call ebantu ndamubwira ibyo bistaff ntabwo mbiba ni nako njye nkatira abahungu ubundi iyo bazanye ibintu nk'ibyo ngo wenda ngo ufite ngo nk'ijana ngo waza ukandeba ndamubwira ngo izo staff ntabwo nzibamo n'iryo jambo nkoresha wabyumva ukabyumva cyangwa wabireka ukabireka nta mudiyasipora se bamugane abadiyasipora ntabwo bajya bakubwira ngo yahariye wanzutswe yego nyine barambwiye nkagaragara ngo nabishobora kubera ko mpamya ko kubikora wenda babikoze numva ko isama munzi mwarambonye kuko mpamya ko uwo muntu umushwanye gato yagushyira hanze kuko iziriya bibiraye boro tujye tubona hanze ba recordinze umuntu ntago nabikora ubundi si umweretse nawe urakwereka sinzi ndabizi se nari ngufashe batakigutamo nk'uko bagutagamo wenda nko kubigendanye
agasambo ari uko ushobora kubura agasambo wimana oya agenda bwira undi tikaisha na agasambo karima oya ntaka ariko bimeze agapfunika ariko gatera amatsi ntaga ariko bimeze kubera yuko nese undi agiye mwamwimye gute kumwambi kwambara ubusa kuri kuri video oya atari nuwo ngo ay na muri no mu Rwanda roko hari abantu bazaga wa hostinze hari abantu bishimira kukubona nuri ariko abarimwe wagerageje kuba yakwifuza gukora imibonano nawe niba ari ikintu nkunda mu buzima niba ari ikintu nkunda mu buzima niyo mpe no umuntu nkakinki niyemera ni umuntu nima akagenda ntazaze muri host yanjye uwo muntu azongere ngo kumvugisha sha iyo duhe nanjye bafite akiryo kadanje koko abandi bakavuga ati sha uriya mu bebe wamunyereka urumva bafite abasiko nko uyu nguye yabivuze kamana ntago rero njye mbabazwa ntago njye mbabazwa n'umuntu ngabaje ugeze umusaba aho ugeze umusaba Asina muhagute. Ako se ni wamusaba gute ko muri ko muri bibiri yahanditse ngo ntacyo gore kizabura ikigabo cyacu. Urumva? Wagiye ugatereta umukobwa umwe. Umva kubyegereje umutima. Oya ariko urafite n'umugore. Simbamye ko umuntu rero ufite n'umugore. Ako se wamugaye. Umugore umwe ntago guhagije. Yego. Umugore ntago guhagije. Eh. Naramugire crush numva chaka. I'm going to crash. Iyo tuhuye iyo ngira ubuntu tugahura tukaganira tugasangira tukavugana uko mwandikiye akansubiza sha bita birangira ari umuntu wanjye wabaye umuntu usanze ariko iyo nkugire crush kanyiryaho ntabwo igimvamo uko nanjye yanze kumva nuko mu buzima bwanjye meze iyo nyiriyewe ubwo meze uri crush wanjye ariko buri umuntu wagire crush agusabye ntiwahita umu Sha bire bi ushobora kumu biterwa. Ate. Nirari nyine. Ndabyemera rwose. Naisha na wate yicara akareba igihunga ati aki uhakima nka kirya. Ako mwagiye mu bankatwe mutwe dukurashingira abantu bitewe n'ibitekerezo byabo bafite. Urumva nibikwe. Industry ya cinema. Mugenzi wawe mukinana witwa Nyamba. Eh. Biravugwa ko ari mu rukundo na Titi Brown. Kandi inshuti yawe ya hafi. Waduciriye. Urumva abakunzi ba The Fly wababwiye koko icyo kintu kiriho kuko bakundana cyangwa se. Wese arabizi ariho twaje umutima. Shari ka rero mubwire ko mubibona nyine nange niko mba mbibona kanyamba ubushuti tuba dufitanye ntago ngomba kumwinjira mu buzima ntago urange ndamubaze ngo se ngo titi murakundana ese ubundi icyo kibazo bajije we amaso ntagaguha abakundana urababona n'ababro n'abasisi urababona barakundana urumva
Titi na nyambo baranabana ariko se. Ako se babana he koko. Abanyarwanda ariko se. Shaka mana. Ko barabana. Oya ntago mba mbizina kurangije. Ako se nkubwo nkubwo arafati koko. Umwana w'umukobwa abana n'umwana w'umuhungu. Wenda nubwo batarazana inkwano ngo bazitange kwa mama nyambo. Urumva? Wenda tutarimo arahaga. Arimo arahaha urumva? Ariko ikibazo nuko inkwano zishobora kuzaboneka yaramaze guhaga. Eh ariko abakobwa bo muri iminsi ndabakunda muri kutworohereza ubuzima kabisa ubundi cyera byabaga ringa nago n'abantu n'umukobwa umwaka mu nzu amezi ibyo byarabaye ukwezi mwakoreragaho cyangwa mwakoreshaga konti mwakoreragaho ngaho mwakoreragaho bishaka nta mwana wavuye ye burase oya uzi ikintu kibabaza ari ukuntu nyine ukundana n'umukobwa ukumva nyine ntuzaterinda sibyo akwa kuntu nyine twibeta turi nko mu kage tugahamagara nk'umwana kandi ushaka nyine kwirangiriza kugira gute kwirangiriza ariko umva batse nk'usobanura ariko umva ugashiduka none wa muntu udakunda ari uteye inda kandi uwo wakundaga byaranze yego nicyo kintu kibabaza rero urumva kuri icyo kibazo rero kaba yarambajije njye namaranye n'umukobwa ukwezi mu nzu ariko njye nahise mvamo abonabonye nta bishobora nicyo kintu ukunda ku mukobwa gituma uvuga ati umukobwa namukunze ugendera ku buranga cyangwa ugendera kuri IQ cyangwa se nyashi ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo reka nkubwire ikintu ngende iyo ngiye ukunda umukobwa ntakubeshye nikundira nyashi umuhungu w'abandi oya ikindi ntabwo ngendera ku bwiza nyine bw'umukobwa ngiye nikundira ni ukuvuga ngo mu maso niyo yaba ari mu kanjongo urumva apfa kubateye neza aya atari magutiya nawe wenda mwiza nyine uraho ngaho ariko nyine ufite ubwenge buze ufite ubwenge ko bavuga ko abakobwa beza badakunze kugira ubwenge ubwo uzakorayo umukobwa wa mugenzi undi mukobwa umwese ni nka san reka ngiye nkubwire njye ngiye nkutera sitori aho kuntu ngiye mba nibere nko mu kabari bro nkabona ikimere gikuru kiraje nyine nk'ikimere kiraje yarangiza akaza akankoraho mu misatsi we akicara nawe iruhande rwanjye nkumva arimo arambwira ibintu byinshi akari umunsi nabuze ati reka umunsi nihangane njyane n'ikibaba rero ndebe kuri ubu agwari babimeze nanjye nicara mu modoka y'ikimere turagenda mujya muri sauna na massage iyo ikintu bita body to body ucyumva ute pateri icyo kintu ntabwo najyayo ntabwo najyayo muri ibyo bintu ariko nanjye ndashaka kuzajya ahubwo wowe wagiyeyo njye body nagiyeyo body to body nagiyeyo wowe wari wajyayo body to body se n'ibiki massage nyine oya ntabwo njyewe ndajya no muri massage nagiye muri sauna oya uzi gukora massage body to body body to body yange abagabo bavuka bayizi aya sha wapi kabisa nagiye muri sauna nta muntu urimo utavuka zi body to body abagabo bose bavuka bayizi papa kwipa yewe pateri ntabwo byarana n'ubwo ashyuka kandi afite umubebe kandi afite umwana n'ose uriya mwana afite n'umwana afite n'umwana basa afite n'umwana basa ayisha uramutse ubyutse mu gitondo uramutse ubyaye umwana urumva wenda bikakubaho ugasanga ubyaye umwana ariko mu gihe cyo kubyara umwana akaza waramubyaranye n'umunyarwanda w'umwirabura akaza ari nk'umwana w'umuzungu uwo mwana wamufata uti kazaba naramubyaye ngo iki ugasanga nyine aje ari nka pateri kandi naramubyaranye n'umunyarwanda waramubyaranye n'umunyarwanda watekereza wamufata uti uwo mwana nakishima kuko nkunda abana beza cyane oya aje ari umuzungu se ubona ko ari umuzungu kandi namubyaranye n'umunyarwanda isugo yaba ari umumetisi se yaba kumeze gute ntabwo uzi ko hari abantu byagiye bibaho nyine nakwishima cyane kuko ni mwiza yaba ari mwiza aje ari umuzungu atari
mpana muzungu ariko muzungu muzungu. Yego nyina jona none aje ari umuzungu kanabona ko ari umuzungu wa nyawe. Shani nyagasana wa wamumpaye nta kibazo. Ngo wabaramutewe nande. Kandi umbwiye ko ari umunyarwanda. Kandi umbwiye ngo namubyaranye ari umunyarwanda. Umva. Shakeza nanye na eh wapi. Wagira ngo ni ubya wagira ngo nibikira bari. Watangira kwishinja ibyaha. Sha online avuga se. Kuno nakunda abazungu nta nubwo namba numva tutabyara. Wari wa eh nagiye kubaza ahubwo wari waryama none umuzungu. Ntagomba kuhunda. Eh. Umu muzungu agukurashinjye akavuga ati Aisha nashaka kugendura ubuzima bakuvana kuri Revoir uri wonka kugeza kuri ingi nka kuzamura igura cyangwa se muri America nago wamubwira ngo kitera ba. Ka nkubwire. Eh. Urumva nubwo ntakunda abazungu ariko abazungu ntago ari bamwe. Ntago ari bamwe. Hari abazungu harabo ntakunda. Hari abazungu bibikara. Namubonye ngiriwe imana simubone. Tuse dukubitane. Byaba ari byiza kuko nagomba kunda. Ariko ari gukubitana n'umuzungu mon cher. Mwiza. Akakuzunguza. Rero kubera ukuntu nkunda abantu beza. Nshuti yanjye twakundana. Aha. Pateri. Bari baryama none umuzungu kazi. Akareka. Abahinde muhinde kazi. Akawape. Eh. Ubu nibiryo by'iwanyu ntago rabiryaho. Sa ntabyo nzipe. Ntabyo nzi. Papa wawe n'umuhinde sibyo? Muravugana se? Aramuzi se? Ndakumuzi? Uramuzi? Nawe nzi. Ntabwo ari ikinyendaro pateri. Ariko nibyo. Ni ikinyendaro ariko ikinyendaro. Uzi ko ari ibyo? Ariko iryo jambo ntimukarikoreshe rata. Ndetse mama wawe ntabwo amuzi? Mama wanjye ndamuzi. Mama nyine mama ntabwo papa wawe? Ntabwo azi papa. Baraziranye. Baranavugana se? Ibatsinze utugasanga mama wanjye yapfuye. Baraziranye. Nyine bazindi utugasanga mama wanjye yarapfuye. Eh? Gute se? Ubwo yarapfuye nawe? Eh. Ne shaba hoye nibibazo bikomeye disi. Sorry bas. Hoye nibibazo kabisa bikomeye. Sorry bas. Kuva wabaho nta kahe kazi. Kakaguye mukabata amafaranga. Ni ubupfubuzi. Nako kwikorera umucanga nako kwikorera ariko yo kwikorera umucanga na hantu nyine twari duturanye kera bamenesheje agacanga noneho bambwiye ngo ninge gushaka ngo umuntu kwikorera etambwira uwo mukira ati nawe ati wallahi reka tugakore noma nikora umucanga iminsi ibiri wanze gushira ari umukobwa ni amafaranga ya mbere nakora ari umukobwa mwaryamanye wambwiye ngo kwisiramuza kwa byaragoranye ninde ntago namubwiye izina waje kugera aho urabikora cyangwa urabiretsura kwa mayi urakomeza bera na tirere oh yarambeshye yarakubeshye kandi ngo abahinde batajya bikatisha kubera zimbeze washaka kuguma bari na tirere ego ntago ari umuhinde ese abayo imico yabo ntago yashobora kuyandura wiwe umunyarwanda kabisa ariko reba ukuntu pateri igize umwana mwiza ariko uvuga atuje ngo urabona ngo ngiyewe ngo ibice ariko mana bambagaho kintu imbere ari amasega aryana pateri wize he wize ku kihe kigo nize GS Kicukiro Imenarugamba primary secondary niga aperugunga hano amuse niga pade n'inyamata high school yego ko mana nyimbo bigo byose yizeho bisubiremo apade aperugunga inyamata na pase muri secondary se hano hatatu baragutemagari oya ntago banemaga nuko nabavaga mbisha yari itemaga urabona ngo yakeneye ko bamutema niwe witema wagarutse mu kabiri ariko sha bate uri ikigoryi umaze ngo ibaze imyaka ibiri yize ku bigo bine noneho ngo yagarukiye mu kabiri buri gihe niyo waba ibiri gihembwe bajya ku kigo wahinduraga ikigo ariko ntabwo ntabwo byaturukaga kuri wowe cyakubura ubushobozi kubera kubura ubwenge eye nibyo kubura ubwenge kuko ubushobozi burahari ese Patrick amubaze uzi icyongereza oya uvugisha kuri tureke komite gikeya yato nyine wagerageze nk'umuntu wize muri GS umva uzagende rero uzage umva mubwire umva mubwire ya ni technique umva mubwire se pate nyimyoga pate
uzaje kwiga icyongereza kwa kukuntu sa uberewe no kuvuga ururimi rw'icyongereza oya cyangwa ururimi ruri international ego kwera yuko ukuntu meze ntago byakunda utazi ururimi abantu bose bakugaya tuzaje kwigana ariko wajya no muri club speak cyangwa kajya muri noze muri action driving cyangwa kajya muri befa eh ngoma zaje kwigana eh eh nanjye ndi kwiga ariko n'icyongereza Aisha suyigeze kwamamaza ho befa ndi live befa Cera twize kuyamamaza cera. Befa language. Kwa gitunguru. Aisha nubura n'ubushoboza amubwire kwa uza shaka kuzamutera. Ntabwo banagari make menshi cyane. Natangiye nakugira inama. Nge nakugira inama yo gushaka umugore uzi ururimi rumwe rw'amahanga, sibyo? Ko nyuma muri kubana ururimi zarumenye. Na uruzi rate bya barisa. Namaze kwishyura umugore. Kandi umvishije nge nzanjya na Aisha ku ishuri. Ntagari ngombwa ngo ubuze icyongereza cyangwa igifaransa kugira ngo ubusiye ko bavuga ngo Brian na Nuze na Jihad na baye iminyango ntabyo bazi ntibafite akazi kwisiba. Kagamera bivuze ngo tujye tuvuga ikinyarwanda cyacu. Tujye tuvuga ikinyarwanda. Sinzi impamvu bajye batubaza icyongereza. Oya ariko Aisha njyewe ugiye kumubaza ngo kwera iki gihe kumbwira njye kuki nyine ararebye areba uburyo nsa Pateri ubona ari mwiza Pateri ubona ari mwiza ya of course ntabwo ari muzi zatwiga icyongereza asa neza yambaye ikabutura isa n'uruhu rwawe wajyanishije ubwo ndi orange Shabone saba abahende saba orange ye we wize shangiye ntago nakandagira mu ishuri kuva navuka ntago nakandagira mu ishuri na do na na e ubahungu bahende cyane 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 ntago uzakena eh goyero kono ni hiringa shauri hiringa n'imitwa yawe yatumaho miliyoni ntacyo wakoze Uriya rero kuba umunyamitwe ni ibintu byiza cyane nuko abantu batabizi. Umuze umunyamutwe butari mu bwana bubi. Uragutunga. Njyewe n'umunyamitwe. Umunyamitwe. Ayo dusoza ikiganiro cyacu kwagiranye nawe. Ndagira ngo mubwire ngo nk'umwana kuri ubu ngubu uri kukubona muri uruhando rwa sinema nyarwanda. Uri kukubona uri kukwifatira icyitegererezo cyangwa se uri kumwinspira. Wamugira iyihe nama? Nama namugira. No kumva ko nimba yiyumvamo impano agomba gushaka ukuntu igaragara agasanga abagenzi biwe nkatwe katwegera katubaza ese umuntu abigenza gute ese bikora iki yaba afite ubushobozi ku buryo akeneye inama gusa inama zo ntago zigurishwa afite ubushobozi ni ugukora ni ukuduha amafaranga tukamukinira filime cyashaka kujya muri filime akaza agakina agakora ibyo twe tutakora agakora ibirenze ibyacu uretse ngiye mubaza ikibazo kimwe urukumva ari ibintu nabonye nyine bisigaye byareze nk'umujama akifata akajya ahantu agakoresha casting urukumva agatoramo abantu ariko nabo abo bantu natoyemo nyine nabo bafite amafaranga yarangiza agakora groupe y'abo bantu yarangiza akababwira ati murabona rero kuntu bimeze ndashaka amafaranga yo kugura nyine wenda yo kukodesha kamera yo kugura ibintu byose babikenewe abo bantu akababwira ati rero tugiye gukorera ikizavamo ya amafaranga bakayamuha bikarangira abakujeho kandi biba ahantu henshi byigeze ari kubaho wowe ngenza abantu babikora hano muri sinema nyarwanda se cyangwa muri sinema cyangwa muri sinema mu Buhinde oya hano inama niyo mpamvu ngiye mbivuze ari ukuntu nyine bijya bibaho abanyine abo bantu bagakora oya ariko ibyo bintu bibaho bira ni nk'ubufrapeli urumva kuko hari n'abantu barwara bakirwaza bakajya kwa muganga urumva akavanga yo kubafasha ngo barwaye impyiko ngo barwaye ibiki n'ibiki bira ni ibintu nabyo bizagira bidashaka kugira ikintu bikumarira mana buri umuntu nyamuntu wa nyawe ni umuntu wahasorinze agategura ikintu kiwe urumva inzara ikamurya ariko ejo akazarya kubera ko yatakajemo imbaraga sibyo naho iyo ugiye kujya gukora ibyo bintu ukabikora inshuro ebyiri n'ubundi birangira abantu bakuvuyeho urumva ndetse bakanakumenya kandi wakabaye uwo mwanya utakaza wibereye mu bintu byawe uri kubaka ejo bizakugirira umusaruro bigatuma wubaka na future yawe sibyo ubu uyu munsi ntabwo nabura cyangwa umbwirirwe kubera iki kubera ko uyu munwa wanjye nazanye kuri izi cano urumva abantu bankeneye ni benshi sibyo ariko dutangira ntabwo ariko byari bimeze uri kubyumva so iyo nza kuza gucika intege rero nka giving up
uyu munsi nari kuba sinari kuba mbasha kwishyura inzu ngo mbashe kugira icyangwe cyanjye manterekamo buri munsi mbashe kubona ahantu nagenda nkavuga ikintu umuntu akacyumva ariko kwa kwihangana kwatumye umuntu agera gute uyu munsi umuntu usanga ubuzima bwarahindutse urumva udashobora kubaho mbese ubasha kwa accessinga ku 1000 ngahe byabaga bigoye kera basanga nk'umuntu uhembwa 1500 ari nka meya wa karere sibyo ariko uyu munsi sha nanye ndicaranga nkavuga ati amafaranga ndayabyimba mu kwezi nkayabona rero twiyame abateka mutwe batuma impano z'abandi bari reka tubagire inama tubagire inama kabisa sha reka rero nkubwire nyine abantu bashyashya batazi bya sinema baba bafite inyota yo kwinjira muri sinema niwe wabiteka imitwe ibyo ariko njyewe ntago ubu aka kanya njyewe wahamagara muri casting ntaho najya sha niba birimo amafaranga wandebiwe aho nyina ukangastinga kuri uri uko mbona apana kunzana muri babana bashyashya ngo nze ngo muri casting ubwo nimbona nta mpano mfite kuko wamamagaye nawe unzi ntago ndibuze imbere y'abana bashyashya nimba ushaka kunkastinga warankastinze deje ntago ndibuze rero bateka mitwe rimwe bazafatwa abana rero bashyashya ikintu abagiraho inama mujye mufata umuntu mubona buri munsi agaragara kuri YouTube bamwe tuzi apana baba frapperi nyine baba baza bakubwira akakujyana iyo hakurya akagushya no muri filime nta n'umuntu n'umwe wigeze unabonamo mu Rwanda na platform ya iyo muntu hano itanazwi urumva ayaho ngaho baranibeshya kandi ni naho havamo na bya bintu bavuga ngo habamo ruswa y'igitsina niba abakobwa bashaka kumenyekana ujye ubona abantu bana batoya baba bakobwa barashaka kumenyekana cyane ni ukuvuga ngo hari umukobwa rero uza akaba castinga eba nakajya yirirwa barya amaturu urumva ababeshya ngo azabazamura urumva yamara guhaga amaturu amaze gukora stock y'amaturu mu mutwe we urumva sha ya project karangira gutya sha reka ngwire no ngiye hari umwana uherutse kumpamagara arambwira ngo hari umushuti ambwira amazina y'abantu ngo kine filime ndo gasha abantu nago dukinana ngo bamuri 2020 kumva ngo aramubwira ngo bazamukinisha ngo kandi iyo filime ngo nyirima ngo ngiye we na nsabe ndambwira abo bantu ngiye ntago mbaza abantu dukinana amazina yabo mbambaze ntabo nzi bahamagara na nsabe zaravuga ati rika rika baba babeshye ahubwo ikosa mwakoze ntimuzarisubiremo baba babeshye ngo kandi ngo nahe baramuduhaye tukavugana ndambwira rero wa mwana we sorry ntago ari nge barakubeshye Okay, ubwo mwumvishe rero abantu bakurikiye The Fly TV murabona ko ibintu byose turaganira tukanyuzamo joke ndetse tugatanga na opinion zacu dukurikije social life cyangwa se dukurikije societe nyarwanda turimo kugira ngo abantu bareke kujya bareba hafi bajya bareba kure mu buryo bwo kwirinda ibibazo bigenda bivuka ndetse bikagenda bitanga n'isura mbi kuri entertainment yanga ya filime cyangwa se ya sinema murakoze cyane twaturi kumwe na Aisha ndetse na wa musore wacu w'umuhinde arafatika boy waduhostinze thank you ebana bombo crate